Undi muntu yatubajije ati: "Se waza tubwiye ibyiza byo kurya umuneke?" Umuneke ni mwiza cyane cyane ko ubamo potassium ndetse n'ikindi kinyabutabire cyitwa serotonin. Potassium ituma uturemangingo tugize ubwonko dukora neza, bityo waba ugiye gukora imirimo igusaba concentration cyangwa se igusaba gukoresha ubwonko cyane, bigatuma ubwonko bwawe butaza kunanirwa, bityo ugatanga umusaruro mu byo uri gukora. Ikindi nanone, uwo musemburo witwa serotonin. Serotonin ni ikinyabutabire. Iyo umaze kurya umuneke, umubiri wawe uhita wuzuramo ikinyabutabire cyitwa serotonin. Serotonin ni umusemburo w'ibyishimo, niko usanzwe witwa, cyangwa se witwa happy hormone. Happy hormone cyangwa se serotonin ituma wirirwa ufite akanyamuneza, wumva nta mushiha cyangwa se nta bintu, ibibazo byinshi cyane biri mu mutwe wawe by'ama stress. Bityo rero abahanga bakaba bavuga ngo igihe ugiye mu kazi ni byiza ko uhita urya umuneke kugira ngo wirirwe wumva umeze neza kandi wakire neza abakugana. Nimba ari ubwa mbere ugeze hano, ni byiza ko wahita ukora follow kugira ngo ibiganiro, yego, ni ukugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bikugereraho ku gihe. Njye nitwa Eric Wacu nk'ibisanzwe.